twamubonye saa cyenda cyangwa saa munani n'igice mbese ugereranyije kuko nta mahoro dufite n'inkoko n'uturanye n'ikibuga nk'uriya inkoko nihitora. Ni umugore w'imyaka 25 witwa Mahoro Charlotte n'umwana we w'amezi arindwi biciwe mu cyanya cyari kuba ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera. Umugabo we Gaspar Nyandwa avuga ko ku wa kane w'iki cyumweru aribwo yamwohereje gutashya inkwi akajyana n'abandi bagore babiri n'umugabo umwe bose batuye mu kagari ka Ntarama mu murenge wa Rililima. Gusanga babagarutse biruka bavuga ko abashinzwe umutekano kuri iki kibuga babirukankanye we bakamusigarana. Gusanga mu gusubira kumushaka ngo basanzwe n'umwana bishwe batemwe. Twamubonye saa cyenda cyangwa saa munani n'igice mbese ugereranyije z'amanywa ejo bamutemye amaguru bamutemye ibikanu batemye ku matako umugongo umwana wamukubita umuntu mu gahanga yarahetse w'amezi arindwi tuvuge sinabonye kuko ntari ndiyo ariko uwo muntu yavuga ati ni abasekirite njye banyirutseho ndabasiga ariko umugore bamufite njyewe rero icyo nifuza ni kimwe kandi ni icyifuzo cy'uriya ntagomba kuba yanagaruka cyangwa agira gute ndavuga haramutse ibimenyetso bifatika ku bantu bakoze ibyo byaha bahanwa n'amategeko. Bamwe mu baturiye iki kibuga ngo ubu bugizi bwa nabi barakeka ko bwakozwe n'abakozi ba kompanyi icunga umutekano wacyo yitwa Egiseri Security Company babishingiye ku kuba ngo basanzwe babagira nabi mu gihe bakinjemo binyuranye n'amategeko. Batuzaniye abantu bo kurinda kiriya kibuga ariko abantu bazanye ntabwo umuntu bafite nkurikije ukuntu batafite ubumuntu wo kujya mu kibuga peturumva ntabwo byemewe ariko kugira ngo bamufate bamwice bakamufashe bakamujyana ku murenge bakamushyikiriza ubuyobozi bakagenzura ibye bakamuhana ariko batamwice njye n'icyo ndi kubyumva nkurikije ukuntu butatwahuje n'ubundi muturanye dukurikije bari abantu bo mu kibuga ari ukuntu twafashe amakuru dusanga aribo babikoze ndakeka ko aribo n'ubundi baba babikoze rwose pe badukore n'ubuvugizi bakatwimura baba bakoze kuko nta mahoro dufite n'inkoko n'uturanye n'ikibuga nk'uriya inkoko nihitorera umwana akari hakenera aba basekirite babafashe bakamwica nta wundi mwanzi dufite uturuka hirya no hanze cyangwa ahandi ngo azane intwaro akora ibikorwa nk'ibyo bibi ni abasekirite wagira ngo ntibafite umutima wa kimuntu. Gusa umuyobozi w'ibikorwa byo gucunga umutekano imirimo irimo irakorerwa kuri iki kibuga Musafiri yabwiye TV na Radio One ko amakuru y'uko abashinzwe gucunga umutekano w'iki kibuga bagira nabo abaturage ntayo afite kuko ntawe uramugeze iki kibazo. Ntayo mfite, ntayo makuru mfite, ntayo mfite, ntawe uraza kundegera. Gusa ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera, Meya Mutabazi Rishari yadutangarije ko amakuru y'ibanze bamaze kubona y'abakekwaho ubu bugizi bwa nabi ntaho ahuriye n'abashinzwe umutekano, ahubwo icyaha batangiye kugikekera ku bajyanye n'uwo mubyeyi wishwe gutashya ari we mukeba we witwa Ntawukurijya Konsarata n'umugabo witwa Habameshi ngo agiye gutashya nyamara atari asanzwe ajyayo. Kirabona atanga amakuru y'uko ntaho bihuriye n'abasekirite kuko amakuru y'ibanze agaragaza ko abo bari bajyanye bari banafashwe n'ubundi aribo babagambaniye bakaba baranabishe ntabwo rero bihuye n'ibyo abasekirite ariko amakuru y'ibanze nawe wareba niba abantu bane bajyanye ngo gutashya muri abo bane umwe akaza kwitaba Imana yishwe muri buriya buryo ndetse n'umwana we kandi mu bagarutse bari bajyanye harimo umukeba we muri abo bari bajyanye gutashya ndetse harimo n'umugabo utari usanzwe utashya bari bajyanye icyo gihe bose uko ari batatu bakaba baragarutse uretse uwo nguwo waguyeyo nawe ntibahita babimenya ako kanya ntibanavuge ko babuze umuntu uwo munsi bikavugwa mu gitondo birumvikana ko aribo bakekwa bambere ibisigaye byayo by'iperereza. Gusa umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dominique Bahorera yadutangarije ko amakuru y'ibanze bakiyashakisha kugira ngo abagize uruhare muri ubu bugizi bwa nabi bahanwe n'amategeko. Reka tubanze dushakishe amakuru y'ibanze n'iki gihe tumwe turabatangariza mu cyanya cyari kubakwa ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera
nta ruzitiro ruhari rukumira abaturage kwinjira usibye kuba babibuzwa gusa. Ngo aheruka kwicirwa umugabo abaturage babigereka ku bashinzwe umutekano w'iki kibuga. Gusa kuri iyi nshuro inzego z'iperereza nizo zitezwe umwanzuro wa nyuma kwishyura umubyeyi n'umwana we, kuko abaturage bamwe bashyira mu majwi abashinzwe umutekano, abandi bagashyira mu majwi bagenzi be bajyanye gutashya. Daniel Dushimumuremyi, TV1 mu karere ka Bugesera.